Impanuka zo mu muhanda ni kimwe mu byibasira abana b'abanyeshuri mu gihe bava cyangwa se bajya ku mashuri yabo bitewe n'urujya n'uruza rw'ibinyabiziga mu muhanda. Ubusanzwe mu mihanda haba hari ibyapa bigaragaza kugabanya umuvuduko ku binyabiziga, ariko ugasanga hamwe na hamwe hegereye ibigo by'amashuri y'abana ibyo byapa nta bihaba, ariko akenshi usanga b'intandaro y'impanuka za hato na hato zitari ubuzima bw'abana b'abanyeshuri mu gihe bajya ku mashuri yabo. Umuyobozi w'akarere ka Kicukiro Dr. Jean Nyirahabimana avuga ko ari muri urwo rwego mu gikorwa cy'umuganda wabaye kuri uyu wa gatandatu mu karere ka Kicukiro hatangijwe umushinga witwa School Zone Project ugamije gukora ubukangurambaga ku bantu bose ngo bamenye kubahiriza ibyapa no kugabanya umuvuduko w'inyabiziga mu mihanda mu gihe bageze mu nkengero z'ibigo by'amashuri birinda ingaruka zirimo guhitana ubuzima bw'abana b'abanyeshuri. Nuko twese tumenye uko dukoresha umuhanda kugira ngo umutekano si n'uw'abana gusa n'uw'abantu muri rusange, ndetse n'ibikorwa remezo murabizi ko impanuka ibaye ishobora no kugira ibyo yangiza kandi byatwaye ingufu nyinshi. Ni ukugira ngo twese rero tumenye uko dukoresha umuhanda. Ngira ngo no mu minsi ishize mu karere kacu mwabonye ko habaye impanuka ikomeye, ubwo ni ikintu kidukangura rero. Gusiga amarangi mu mihanda mu mirenge ya Gahanga yerekana inzira z'abanyamaguru zizwi nka zebra crossing, gutunganya inkengero z'umuhanda kugira ngo udakomeza kwangirika, gutera ibyapa ku mihanda byerekana ko umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kwitondera aho ageze kubera ikigo cy'amashuri, ndetse n'ibitegeka kugabanya umuvuduko, ni imwe mu bikorwa byaranze umuganda wabereye mu murenge wa Gahanga. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Uburezi Dr. Celestin Ntivuguruzwa avuga ko impamvu y'iki gikorwa atari uko impanuka zamaze guhitana umubare munini w'abana b'abanyeshuri gusa, ahubwo ngo biri no mu rwego rwo gukumira mbere y'uko izo mpanuka ziba. Nubwo turi kubikora kubera ko hari abagiye bagongwa, ahubwo ni ukugira ngo tubyirinde bitaraba, kubera ko ni ikibazo kigaragara uko imodoka ziyongera mu muhanda n'uko imihanda yiyongera, ni nako igenda isatira n'amashuri. Niyo mpamvu rero hagomba kugira ibimenyetso tuziranyeho ku rwego mpuzamahanga ko biranga ahantu hari ishuri. Umuyobozi mukuru wungirije w'umuryango mpuzamahanga w'Abanyakoreya Koica ishami ry'u Rwanda mihanda, avuga ko usibye akazi bakora nka Koica mu bufatanye n'u Rwanda, bumva bakomeza kugira uruhare no mu zindi gahunda z'iterambere abanyarwanda bishyiriyeho by'umwihariko harimo nk'umuganda. Yes, absolutely. Because apart from the work that we do, that Koica does as an organized development partner cyane rwose, usibye akazi dukora nka Koica nk'umufatanyabikorwa wa guverinoma y'u Rwanda, hamwe n'abagenzi banjye b'Abanyakoreya tugira uruhare mu bindi bikorwa birimo nk'uyu muganda, tugafatanya n'abaturage tukanareba uburyo ki abanyarwanda bashishikajwe cyane n'iterambere ry'imiryango yabo ndetse n'igihugu cyabo. Ariko mu by'ukuri aho siho dutanga umusanzu wacu, ahubwo ndatekereza abanyarwanda ubwabo ni babyikorera ubwabo kandi babyitangiriye. Icyo dukora ni ukugira uruhare mu byo batangiye. Biteganijwe ko uyu mushinga uzashyirwa mu bikorwa ku bigo by'amashuri bigera kuri 33 mu mujyi wa Kigali mu gihe kingana n'ukwezi kumwe n'igice gusa. Ni umushinga kandi watangiye ku bufatanye bw'umujyi wa Kigali, umuryango mpuzamahanga w'Abanyakoreya Koica, Polisi y'u Rwanda, Minisiteri y'Uburezi, ishyirahamwe ry'abanyeshuri bize mu gihugu cya Korea Koran, ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere mu bijyanye no gutwara abantu n'ibintu mu mujyi wa Kigali RTDA. Ubusanzwe umuryango w'Abanyakoreya Koica watangiye gukorera mu Rwanda mu mwaka wa 2011, ukaba ukorana na guverinoma y'u Rwanda mu guteza imbere inzego zitandukanye zirimo ubuhinzi, uburezi, ikoranabuhanga, ndetse no kubaka ubushobozi mu kongera ubumenyi bw'abamwe mu Banyarwanda. Bienvenue dans Tusi, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali.